Wigeze wikoreraho injerekani? Oya. Ah, ntayo wikoreye, niyo mpamvu nawe uri idebe. Dukomeze. Ngende, ndebe. Ah, sorry, sorry, mbabarira. Ngira ngo amadebe nayikoreye amadebe. Please, mbabarira ukabyara. Hanyuma hakabamo Nzagusubiza. Ngo ok, murakaza neza rero kuri YouTube channel ya Nyera Official. Uyu munsi tugiye kugaruka ku bagabo babiri, ariwo KNC na Mutabaruka. Ni abagabo twagiye dukunda cyane, by'umwihariko mu kiganiro nyine Rirarashe cya mu gitondo n'ibindi biganiro bikomeye bagiye bagirana cyangwa bagenda bagirana. Turabakunda cyane. Noneho mu byo kunenga no gushima, ni ibiganiro nyine bagenda bameze nk'aho bari gukompeta. Mwebwe noneho icyo uyu munsi ugiye kugarukaho, ntabwo nje kubavugaho cyane, kubyimbitseho cyane, ntabwo mbazi amazina yabo neza cyangwa nta byinshi mbaziho. Gusa nyine ngenda bazi cyane ko ari abagabo cyangwa se ari abanyamakuru bavuga ukuri, bakunda kuvugira rubanda, kandi ikindi nyine bakunda no gukompeta cyane ukagira ngo banarwana. Hari nabo banyuzamo bagatukana, ariko basaba imbabazi. Ntabwo ari urwango nyine, aba ari akazi, ariko kugira ngo umwe yumvishe neza ko ibyo ari kuvuga ari byo, n'undi aba agira ngo yumvishe neza undi neza ibyo ari kuvuga ko ari byo. None uyu munsi ngiye gukina video bagiye bagirana, zimwe zagiye zicicikana, abantu benshi bagiye bamenya. None uwo mbwira ati: se uyu nguyu niwe uvuga ukuri, cyangwa se akenshi Mutabaruka cyangwa se KNC niwe uba uvuga ukuri, niwe uba uvuga ibyazi? Ahangaha tugiye gushyiramo video zabo bagiye bagiranye, zagiye zikundwa cyane ku social media zicicikana. Wowe ugiye kumbwira ati: Mutabaruka Wibuke kugenda hejuru, ukora KNC subscribe. hejuru. Ciao ciao. Wigeze wikoreraho injerekani? Oya. Ah, ntayo wikoreye, niyo mpamvu nawe uri idebe. Dukomeze. Ngende, ndebe. Ah, sorry, sorry, mbabarira. Ngira ngo amadebe nayikoreye amadebe. Please, mbabarira ukabyara. Hanyuma hakabamo Nzagusubiza. Genda, urabizi icyo itegeko rigena. Itegeko rya Kongo se ni ritubwira, rigena ko guverinoma ijyaho mu gihe kingana iki? Perezida atowe. Perezida atowe. Yego, ritubwire. Kuri kuvuga ngo nta guverinoma ihari kandi njye nzi ko ihari, guverinoma ijyaho mu gihe kingana iki kuva perezida atowe? Ahubwo se wagiye ukaribasomera, ukareka ahubwo Oya. Nakubwiye ko reka nkomeze ibyanjye. Bwana, please, please, ndagusabye, ndaguteza abantu, urimo urababuza. Ahubwo wowe ndaguteza abantu, kuko nukomeza abantu nta guverinoma ihari kandi hari ba minisitiri, hari ba vice premier ministre, hari aba minisitiri. Umunsi perezida arahira, iriya guverinoma yagombaga kuba yaseje. Byanditse? Mu itegeko nshinga ryabo. Ntabwo no kwandika nkavuga. Ntakuje kuvuga. Please, reka kumvagira, Mutabaruka. Oya, ariko nyine usobanuye mbyumve neza. Ese icyo utumva ni iki? Okay, niba ari discours y'umusesenguzi, Navuze nta kibazo. yuko Sinujya njyewe icyo kuvuga. mvuga ni hypothèse. Tegereza wumve ibyo mvuga. Wemera ko ari inyeshyamba? Wemera ko ari uburenganzira bwabo kuba ku butaka bwabo? Wemera ko ari inyeshyamba? Oya, stop that, reka nkubwize ukuri. Oya, reka tubivuge. Niba wemeye ko tubivuga, tubivuge. Igituma baba inyeshyamba Urashyigikira inyeshyamba? Igituma baba inyeshyamba ni iki? Ahubwo se kutazishyigikira, utazishyigikira, wa mugani, cause yazo yabashyiriye ko barimburwa kuriya bakomeza kwicwa. Ariko iyo cause wewe ni wowe uri kuyivuga. Reka Kuki zo umva nkubwire, wowe ushyigikiye kurimburwa kw'Abatutsi muri Kongo? Uretse gato. Ndakubaza, urabishyigikiye? Ntunkange. Ntabwo ngukanga. Ntunkange. Ushyigikiye? Ntunkange. Ushyigikiye ko Ibyo bintu byo gukanga. Ndakubajije, none niyambike ikote rinini? Usubirize leta. Oya, ndavuga nk'Umunyarwanda. Noneho antake impuguke mu bibazo by'akarere. Ntabwo uri impuguke muri ibi bibazo. Njye ntabwo ndi impuguke, ndi impuguke. Uri umufana. None se so kuvuga ibyawe? Wahagumye nk'umufana. S'il vous plaît, ntukajye untesha agaciro. Ntuce intege. S'il vous plaît, ndagusabye, mu burenganzira mfite bwo kuvuga uko mbitekereza, ndagusabye, Angel nyubaha. Nubwo nduta imyaka, ariko ugomba kunyubaha. Ibyo ntacyo bivuze weho. Muze. Niba ugiye Please, kuvuga. S'il vous plaît, nakubwiye nti reka nambare ikote rinini, ubundi mvuge ijambo. Uvuge nkande? Ariko wowe urashinzwe wowe. Nyine umbwire, unese ndi kuvuga nande? Noneho ndavuga nk'Umunyarwanda uri concerned. Can you keep quiet and I talk? Urahigima iki? Okay, hano hari ibintu bitatu. Buretse gato. C'est pas toi. Buretse gato. Ntabwo ari wowe guhitamo. Nyine buretse gato nkwereke. S'il vous plaît. Hari ibintu bitatu. Uri umunyamakuru. Umva petit, ntabwo ndi kanifu. Uri impuguke. Sibyo? Ndagusabye, nshatse naba icyo nshaka muri byose. Ugiye kuba iki rero muri ibyo byose bitatu? Ndaba icyo nshaka. Tega amatwi, urabyumvira Shaka. uraza kubyumva mu byo mvuga. Naho icyo ushaka rero kitajyanye n'umwuga, ntabwo nkubaza. Ubwo se wowe uri ushinzwe kunkota? Kukubaza. Please keep quiet, ask your Njye ndimo kukubaza. Please, reka nkubwire. Gusakuza ntabwo bituma Ariko no guceceka ntabwo biratuma Reka uvuga tugituka. Reka nsobanure ikintu, ureke Iyi ntambara kuvugiramo. yatangiye. Please, won't you let me to explain what I'm explaining? Erega wikanga abantu. Oya, reka gusakuza gusa, reka. Ni umukobwa mubi. Reka ntukajye uhigima, ngeza kubita inkonje muri urwo ruhara rimwe. Uzize iki? Uzize ubusa kabisa. Urumva? Kuko amaso aberaho kureba. Uretse se, mon frère, icyo nakubwiye.